Bakristu bavandimwe nshuti dusangiye ukwemera namwe tudahuje ukwemera gatolika muraho nimugire amahoro impamvu mbifurije iyo ndamukanyo yo kugira amahoro nuko tubisanga mu mutwe mwivanjiri ya Yohani umutwe wa 20 umurongo wa 19 nkuko mubibona riri inyuma yanjye ni paruwasi gatolika ya Save yitirwe umutima mutagatifu wa Yezu hano rero nkaba naje kuyisura bikaba byahuriranye nuko iyi paruwasi mureba hano inyuma yanjye yujuje imyaka 122 ishinzwe yashinzwe ku wa 8 Gashyantare mu mwaka w'1900 kugeza uyu munsi rero ikaba yujuje imyaka 122 ishinzwe akaba ari umunsi rero ugiye kwizizwa uyu munsi igitambo cy'ukaristiya kirimo kirakomeje ni misa ya mbere yatangiye ahagana masaa moya z'igitondo uyu munsi ku itariki 13 z'ukwezi kwa kabiri umwaka w'2022 ntabwo bahisemo kwizihiza uwo munsi twibuka nyine itariki iyi paruwasi yashingiweho bikaba ari byiza rero ko bahisemo uyu munsi ubabereye kugira ngo bizihize kandi ibyo birori bikomeze bigende neza kuri bo ndetse ku nshuti za paruwasi ndetse n'abakristu b'iyi paruwasi hano rero hari amateka menshi cyane iyi kiliziya iri mu za mbere zashinzwe mu Rwanda tuzi ko mu mateka ya kiliziya gatolika mu Rwanda kiliziya gatolika ebyiri za mbere zabayeho ni iyitwa Save na Zaza Zaza ni mu ntara y'Iburasirazuba Save ni mu cyahoze ari intara ya Butare ubu ni mu ntara y'Amajyepfo mu karere ka Huye akaba ariho hari iyi paruwasi ikaba ari imwe mu maparuwasi agize izi paruwasi za diyosezi ya Butare hano ni Save rero turi akaba ari mu mbabarire na nibeshye hano ni mu karere ka Gisagara ntabwo ari mu karere ka Huye nk'uko nari mbivuze kuko Gisagara ifata Huye na Gisagara n'uturere urebye dusa duhana imbibi rimwe na rimwe hagiye bigorana gutandukanya ariko ni muri Gisagara hano rero tugeze hakaba ari ahari urwibutso rw'abapadiri babiri urwibutso rw'umupadiri witwa Donati Reberaho akaba ari umwe mu bapadiri babayeho babiri ba mbere muzi ko bapadiri ba mbere mu Rwanda rwagize ni babiri hari uwitwa Donati Reberaho ari we mureba hano inyuma yanjye Donati Reberaho ntabwo mubasha kumureba neza ndabigerageza murebe Donati Reberaho akaba ari umwe mu bapadiri babiri ba mbere ari Donati Reberaho hanyuma nanu witwa Baritazari Gafuku akaba ari bo bapadiri babahawe ubupadiri bwa mbere mu mateka ya Kiliziya Gatolika Nyarwanda nk'uko mubona rero ni padiri hano hakaba hari ishusho ye ishusho y'urwibutso kuko niwe mupadiri wavukiye muri paruwasi niwe wavukiye muri paruwasi wa mbere niwe wabaye umupadiri wa mbere mu Rwanda kandi ni nawe yanavukiye no muri paruwasi wundi mupadiri nyine yitwa Baritazari Gafuku we ntago yavukiye hano niwe yavukiye mu yindi paruwasi uyu nguyu rero impamvu iyi paruwasi yahisemo kugira ishusho ye kuyizirikana ndetse no kuyihora tuyibuka iri hano imbere ya paruwasi nuko ari we mupadiri wavukiye muri paruwasi kandi akaba ari naho yanaherewe n'ubupadiri amakuru yandi rero naje kumenya nuko iyi paruwasi niyo yaherewemo batisimu bwa mbere niho yatangiriye gutangwa bwa mbere mu Rwanda ndetse ni naho isakaramentu
ry'ugushyingirwa bwa mbere muri Kiliziya Gatolika ryatangiwe. Urumva rero ko iyi paruwasi ifite amateka maremare nk'imwe muri paruwasi za mbere rero muri Kiliziya Gatolika Nyarwanda. Iyi Kiliziya rero uyu munsi rero ni amahirwe kuko kuba naje kuyisura ni amahirwe ageretse ku yandi kuko ni byiza ko nk'umukristu Gatolika anzirikana amateka y'igihugu cyanjye ku bijyanye na Kiliziya Gatolika. Hano rero imbere y'umupadiri urebye handitseho ngo Padiri Donat Reberaho, umupadiri wabibumburiye abandi b'abanyarwanda. Ni wowe wumbiye abandi b'abanyarwanda nk'uko natangiye mbibabwira. Uri inkwakuzi wanogeye Yesu Kristu rugikubita, uri ishema rya Kiliziya y'u Rwanda, uri ishema rya paruwasi ya Save. Hari kuwa 29 z'ukwezi kwa 10 umwaka w'2017. Igitekerezo cya Nige na Jean Paul, Kaminuza Gatolika y'u Rwanda, Diyosezi ya Butare. Yego. Nkuko mubibona rero niyo magambo nyine ari munsi ishusho ya Padiri Donat Reberaho nkuko muyibona, nuko nguko imeze. Ndakeka ko ari we. Ndagira ngo mbegereze murebe neza. Padiri guhera hejuru kumanuka kugera no hasi hose, murabona uyu mupadiri nuko nguko ishusho ye imeze, ndetse n'aya magambo nabasomeraga ari hano n'aya ngaya nkuko muyabona. Yego. Ikindi rero nuko n'ibyishimo rero bigeretse ku bindi, kandi tuzakomeza neza bagezeho neza amakuru ndetse ya Kiliziya Gatolika muri rusange. Mwakoze rero kunkurikirana, mugire ibihe byiza, Imana ibarinde.